meya w'akarere ka Ruhango niko yakoresheje raporo ivuga ngo banjyane mu nzererezi rero byamviriyemo no guta urugo rwanjye uyu munsi wa none nkabandi mu nzi naranahunze Habimana Jean Baptiste utuye mu karere ka Ruhango umurenge wa Ruhango akagari ka Nyamagana umudugudu wa Gatengezi avuga ko ngo yaje kugirana ibibazo n'umuyobozi w'aka karere ka Ruhango ngubwo yashakaga kubaka inzu akaka icyangombwa ku karere bakakimuha ngo gusa akarere kakongera kakagaruka kakakimwaka akitabaza izindi nzego zisumbuye bityo ubuyobozi bwisumbuye bugategeka ngo meya w'aka karere ka Ruhango kuba bafasha uyu muturage uyu muyobozi agahita abwira uyu muturage ngo ya mureze ngo bityo bagatangira gukora raporo ku uyu mugabo yananiranye ngo bagashaka kumujyana mu nzererezi uyu mugabo agahita ahunga ku karere ubwo ngubwo ubu ngubu akaba yibera mu mujyi wa Kigali kibazo gikomoka ku cyangombwa cy'inyubako nari nasabye cyo kubaka inzu ya nyina yivanaga amabati n'ishya amategura cyangwa nagihawe n'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango byemewe n'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango imirimo rero nangiye kuyikora ho inzitizi y'ibarwa yari ivuye ku karere yanditswe na meya yansabaga ko mpagarika inyubako yanjye ngerageje kubaza itumye magarara havamo ibintu byinshi cyane ndetse kugeza nubwo nageze naho mpagarara ministre Shyaka Anastase musaba ko yankorera ubuvugizi bakareka inzu yanjye kubakwa kuko nabonaga ari ugusiragizwa buri gihe kandi na isuzo ni mu kubona Shyaka Anastase yaje guhamagara meya rero meya nawe arakazwa n'uko navugishije minister aravuga ngo navuye kumurega ndetse no kumurenge bigerayo cyo cyane ni mu planta w'umurenge barangije bacunga kontra yangirangiye banyukana bavuga ngo navuye kubarega kuri ministry nyuma yaho nandikiye inteko nshinga amategeko kopi yayo ndayifite nandikira gavana w'Intara y'Amajyepfo imaponda yifite ndarufite ndetse nandikiye na president wa njyanama y'akarere ka Ruhango musaba ko yankore ubuvugizi kugira ngo ndebe ku cyo kibazo cyakemuka nanone umunsi none nawe cyakemuka nandikiye na ministre ya gatabazi nawe uyu munsi wa none nta gisubizo nari nabona nagerageje rwo kubaza izi nzego zose mbabaze uko bimeze hanyuma meya akoresha akoresha raporo yuko nananiranye ndi gihazi bashaka kumfungira mu nzererezi rero byamviriyemo no guta urugo rwanjye uyu munsi wa none nkabandi mu nzi naranahunze kuko bashaka kunshyira mu nzererezi kandi mbona nta buzererezi mfite kandi ibyo nabazaga byemererwa n'amategeko meya w'akarere ka Ruhango niko yakoresheje raporo ivuga ngo banjyane mu nzererezi mbimenye rero abantu babimburi bamburiye mita munga n'urugo rwanjye uyu munsi wa none ndimo ndangara akomeza yifuza ko yarenganurwa akaba yasanga umugore we ndetse n'abana bagera muri barindwi aha navuga ko ngo babayeho nabi ngo bityo yasubira mu rugo akajya kwita ku muryango we ngaho kwirirwa buyera mu mujyi wa Kigali ngo bitewe n'uyu muyobozi w'akarere ka Ruhango nkabasaba ko rero iyi raporo yakurwaho noneho nkongera ngasubira mu muryango wanjye kubera ko umuryango wanjye muri iminsi ya none ubayeho nabi ufite ubuzima bubi nkongera ngasubira mu muryango wanjye nkajya kuwukura nk'uko nari nsanzwe ngukorera mfite abana barindwi n'umudamu umudugudu yambwiye ko bamwuriye raporo bamukoresheje raporo yo kunjyana mu nzererezi ndetse na gitifu akagari ubwo yarambwiye ati rwose twakorera raporo kujyana mu nzererezi ariko wihangane ku murongo wa telefone umuyobozi w'aka karere ka Ruhango Habarurema Valens yadutangarije ko ngo uyu muturage nta n'uwazi ngo nibyo ibibazo avuga bagiranye ngo nabyo nta na kimwe ngo abiziho ntabwo nkizi ntabwo ikibazo cyo nkizi rwose ayo makuru ni ubwa mbere nyumvise nibyo ndimo nkubwira umuntu uwo ari we wese ubwo ni we wa mbere uyambwiye uyu mugabo ubona ko akuze avuga ko abayeho ubuzima bubi muri uyu mujyi wa Kigali ngo kuko atunzwe no gusabiriza ngo kandi yagakwiye kugiwe akaba yahinga imirima ye afite akaba yabasha kwibeshaho we n'umuryango we ariko ngo akaba afite ubwoba bukomeye bw'uko ageze muri aka karere ngo yahita afatwa akajya gufungirwa mu nzererezi ariho ahera asaba inzego bireba kuba azamufasha kugira ngo ibi bibazo arimo ngo bibe byarangira ngendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu karere ka Ruhango mu majyepfo y'u Rwanda nkuko aba baturage babivuga ngo imyaka isaga itatu irashize imirimo yo gukora uyu muhanda itangiye ariko ngo kugeza ubu biragaragara ko gukora uyu muhanda bisa n'ibyadindiye ku buryo watangiye kwangizwa n'imvura mu buryo bukomeye bikaba biteza ibibazo byinshi birimo n'impanuka ndetse n'amazi aturuka muri uwo muhanda atarahawe inzira nayo ngo akaba agenda atera abaturage mu ngo z'abakabasenyera ndetse akangiza n'imyaka bahinze kigiye gwatangiriye n'igihe basenyeye abantu ku mihanda hose hari amazu
twe tuzi ko uyu muhanda uzabarageze ute wararangiye umaze igihe kinini urabona nk'izi mikoko kikamye kiri kuza umunyegari yaturuka iraruguru yahigamirira hano akabaraguye kamujana ku bitaro ugomba karingarukanyije turugura nazo umaze kwica abantu benshi kandi giye baravuze ngo barahukora twe tuzi ko ubugwa bagize ute wararangiye uyu muhanda waradindiye bw'igihe butangiriye ubu warangije kuzura nokuvuga ngo urabona warahingaguritse abantu bari kugwama amazi kugwama ni benshi amazi gari kudusanga mu mago gasanga bamwe bari kubura n'ukuntu baryama mu mago imyaka 3 yashize batawukora bari ku mwaka wa mbere w'ikitanye niho batsimbuye barakora ubundi kukaba kurereka gusa usanga hari amazi agenda akanyura mu mago akagenda kangereza amazu andi mazi akagenda akanyura mu mirima imyaka ukasanga mu mirima yangiritse imyaka yagiye yatembanwa nayo nibyo biza byayo mazi ariko usanga nyine ari ikibazo gikomeye ku baturage bose baturiye muri uno mudugudu wa Runyangwe ntari gorira mu harahantu ngari kugeraga gasanga bararunzemo bino bisenye kagahita gacugwa cy'umuhanda kabiri kakerekeza mu myaka gabura kujamo se kubera uburyo bahangayikijwe n'idindira ndetse n'iyangirika ry'uyu muhanda aba baturage barasaba ko imirimo yo kukora yasubukurwa kugira ngo bareke guhora bahanganye n'ibibazo baterwa no kuba warangiritse cyane ikindi bakaba bahangayikijwe no kuba imirimo yo kukora yarahagaze bigatuma ukomeza kugenda wangirika kurushaho shefuzo rero twasaba nka leta y'ubumwe leta ikomeje kudufasha ikaba yaduha ubuvugizi yadushiraho ubuvugizi aba barwemeza mirimo kuri kino kibazo cabayeho bakaba bakora uyu muhanda ugakorwa vuba dore ko ari naho bamukera rugendo bajya banyura bagiye mu kintu gikwita izina muri Parike Nasionale de Volcaye cifuzo twasaba nuko badukorera umuhanda nubundi kaburimbe batwemereye bakayiduha bikarangira tubonye kaburimbe kuko nubundi kujya bawusige guca wabagujye kurutwa nuko gwari gumeze uratubangamiye ariga niba umunyegara atahagamara muri uru buryo akaba guhitanye impanuka aguye mu modoka kandi yarazi ko ari kumanuka mu muhanda muzima nta byashoboka nimba rwemeza mirimo yarahombye yavuga nimba yarahombye ikagaragara umuhanda nimba bugo batakongera gukora bakaba bawuha n'undi bikagira inzira bakazana abashoboye cifuzo nkuko leta yarabise mu korwa byo kuba ku muhanda yashoyemo amafaranga niba hari abo yabahaye bikananira bakongera bakaguha abandi bakawukora kukava mu nzira icyifuzo dufite ni uko bawutangiye bawukora gukarangira ese nimba bananiwe bagashyira abandi bafite ubushake bwo kuwukora bakawukora gukarangira ubuyobozi bw'akarere ka Musanze nabwo buremeza ko imirimo yo gukora uyu muhanda yadindiye koko bitewe n'ibibazo bitandukanye birimo n'ingengo y'imari yabaye nke maze bituma habaho kudindira k'uyu muhanda biteze ingaruka ku bawuturiye gusa ngo ubuyobozi bw'akarere burimo kuvugana na kampani ya NPD yakoraga uyu muhanda ku buryo ngo mu minsi ya vuba imirimo yo gukora izasubukurwa nk'uko bisobanurwa na Bwana Ramuri Janvier umuyobozi w'akarere ka Musanze murakoze cyane BTN nibyo koko ya muhanda ureye igihe watangiye gukorwa n'igihe waruteganyijwe kurangira harimo ubukererwa harimo ubutinde ku buryo nk'uko muvuga bigenda bigeranye nyine n'ingaruka ku baturage bawuturiye turizera ko icyo kibazo cyari cyajemo cy'ingengo y'imari mu bufatanye n'imikorere myiza dusanzwe tuziho NPD kiza cyatangiye kongera gufata umurongo kizera ko iyo mirimo izakorwa ikarangira kuryo abaturage bava muri cyo gihirahiro imiyoboro itaritunganyijwe ijyana amazi mu mirima yabo iyo nayo ikazahabwa umurongo wahagomba guhurizwa nayo mazi turizera rero ko umurongo biriho imirimo yawo iri gukomeza bikazakemuka bidatinze aba baturage baravuga ko bari bagize amahirwe maze uyu muhanda bakoresha utangira gukorwa gusa ngo kuba waradindiye kandi ukaba waratangiye no kwangizwa n'imvura birimo kubagiraho ingaruka zikomeye ndetse bikanadindiza n'iterambere ryabo aho basaba ko uyu muhanda wakorwa ukarangira Gasto Nirembere BTN TV Imanuka zikomeje kuba nyinshi mu mihanda mishya y'umujyi wa Gisenyi mu karere ka Rubavu kenshi abaturage bavuga ko hahora impanuka zihitana abantu ni muri urwo rwego basaba ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu gushyira byihutirwa dodane zigabanyiriza umuvuduko imodoka zikoresha uyu muhanda kwiriye kabisa ko nako biratuma biratujenaga byatara
Biraje ngo gute tuyetse umugenzi nyako gadane gato yatwose turagahuriraga kandi twose tugana tukuvuduka. Akure mododa ni nyine ko hano kwese tukagira hano tukagenda buhoro. Kana kunda kubera imbanu. Cyo dufita hano. Cyo dufita ni cyadodani kabisa. Eh? Cyo dufita ni cyadodani. Irakenewe rwose. Akire dodani wenda badushyiremo dodani kuburyo umuntu ajya turi kare ruguru yagabanyije umuvuduko. Kuko rebye uyu muhanda wakurya ni mutoyi. Uhano nawe ni uhano ni wenda bwo kujya kuba mugari. Ahagana sambiri za mu gitondo zo kuri uyu wa gatatu nabwo habereye impanuka y'imodoka y'ikamyo yari ifite umuvuduko igonga moto n'igare ku buryo bari batwawe bakomeretse bikomeye. Aba ni abaturage babonye impanuka iba bavuga ko umushoferi akibona ko agonza abantu yahise yiruka ajya guhisha imodoka yari atwaye. Twese ahubwo twarokotse aho ubu ni ukuntu byagenze umunyonzi yamanukaga n'umushoferi nawe ari kumanuka ariko umunyonzi nawe ari imbere none bageze hariya umushoferi yamanutse yirukanka n'imodoka yirukanka abona ko ari Uganda ari gatoya none yagiye gukatira hano abona hano atahanyura kubera ko hari ibinyabiziga bindi byari kuzamuka abona none yabamara none ikintu yakoze ahise ko akubita wa munyonzi abaguye hakurya umumotari aturuka nawe yirukanka abona agiye kubagwamo ahita ko agonga kino giti yangiritse umumotari we nta kintu yabaye usibye moto yangiritse cyane ariko abaturiye uyu muhanda bavuga ko hakenshi yapfira abantu mu mpanuka bitewe n'umuvuduko ibinyabiziga biba bifite no mu gihe cyashize hapfiriye n'umunyezamu w'ikipe y'umupira w'amaguru ya Rutsiro FC. Ni ukuvuga ngo uyu muhanda urababangamiye kubera ko utafite dodani? Yego. Gute ibinyabiziga bituruka ruguru hagana buhuru bifite umuvuduko ukabije byagera igihe rero naho abantu batambukira ntabwo batanga umwanya wo gutambuka bikajya bigonga abantu ariko hari abantu bamaze gupfira ahangaha bamaze kuhapfira abuze ni bangahe batatu arimo n'umuzamu wa Rutsiro yego n'icyo usaba ubuyobozi bw'akarere turasaba ko badufasha wenda hari guturuka buhuru ziriya nzira zitambuka zerekana aho abantu banyura naho ibinyabiziga bigomba guhanira inzira badushyiriramo ahantu ho kujya birabona uko bigabanya imivuduko. Mu mezi anashize ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu ubwatangarije BTN TV ko mu gihe cya vuba izi dodani zizaba zubatswe. Kuri uyu wa gatanu umunyamakuru wa BTN TV yagerageje kuvugisha nanone ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu ku cyo bugiye gukora kugira ngo iki kibazo gikemuke. Ahamagara kuri telefoni igendanwa umuyobozi wako Kambogire Defense ntiyafata telefoni amwandikiye ubutumwa nabwo ntiyabusubiza. Ibyo azasubiza kuri iki kibazo tukazabibatangariza mu makuru yacu ataha. Hirya no hino mu mujyi wa Gisenyi hakomeje kubakwa imihanda ya kaburimbo iby'abaturage bishimira ko ari ibikorwa by'iterambere gusa bagasaba ko n'iki kibazo cya dodani cyakwitabwaho kuko ibinyabiziga bihitanye ubuzima bw'abaturage nacyo aba ari ikibazo. Patrick Maisha, BTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'Uburengerazuba bw'u Rwanda.